icyambere cyo kwishimira kuri Kiyovu Sport no gusinyisha umuntu bita Richard Bazomba ntabwo ngiye hano kumutaka kubera ko sindamubona ariko nshobora kumuvuga ibigwi ariko abarundi bavuga ko shingiye ngo ni Vini ngo makuru ngo mugihugu cy'Uburundi kubakinnyi b'i Burundi shingiye ku makuru navanye muri staff technique equipe y'igwi intamba mu rugamba shingiye ku makuru navanye mu barundi bareho umupira b'abakoneseri numwe mu bakinnyi beza niyo mukinyi wenyine mu bakinnyi cy'Kiyovu Sport yasinyishije bose kuko nagakura arimo matata yamaze gusinya ikipe ya Kiyovu Sport kuva muri Rutsiro ariko ntibigeze bamwerekana ikiyovu rero we na sefu turagaruka ku byaha eh ikiyovu kumugura Rayon Sport yaganiye n'uyu musore ariko byaje kwanga gute habonetse amafaranga yo kugura umuntu bita Bedi Bigirimana amafaranga yo kugura Bedi niyo yari ayo kugura Bazomba bo bavuga ngo umuntu bita Bazomba zanyure ku ruhande Yusef agaruke ku 10 noneho uyu ifaso akine ku 8 ariko baricara barera baravuga ngo aho kugira ngo tujye guhengeka Yusef tumuzanemo hagati reka tugura Bedi Bigirimana Abedi yemera kuba yaza muri Rayon Sport nubwo bikirimo gukururana noneho Richard Bazomba yageze mu Rwanda dimanche numvise n'abantu ushaka kuba baravuze ngo yaramaze ngo igiye kirekire mu Rwanda nta since kubera ko aza Bazomba yaraje manager we ni warumaze ibyumweru bibiri mu Rwanda ndumva ari ni foto ye nabonye ari kumwe na Bazomba yarari kwa furaha wa Rayon Sport hano ku muhima niwe yaracumbitse Bazomba bajya kumufata araza acumbika kwa furaha ku cyumweru nimugoroba haje sefu yasinye kwa kanga sefu yasinye kwa mbere kuwa mbere saa sita umuntu bita Richard Bazomba arari kwa furaha niwe yariye furaha twaravuganye kuri telefone ngiye mubaza arambwira ngo umuntu bita Richard nabonye ubuyobozi bwa Rayon Sport butarimo kumukozwa kandi ngiye wese nshobora kumwishyura amafaranga yose ndamurekuye ngo yitahire ntabwo yambwe ngo ndamurekuye ngo ajye muri Kiyovu yaramwe ngo ndamurekuye yitahire muyane magambo Kiyovu iguze umukinnyi mwiza ariko n'umukinnyi wari waravuye kuri liste y'abakinnyi Rayon Sport yifuza kubera ko impande za Rayon zisa nk'izamaze kuzura iyo ni imwe mu mpamvu icya kabiri cyatumye Richard Bazomba ibintu bigiye bizamo kidobye wari ugikomojeho iyi kipe ya Bumamuru bari bumvikanye 15,000 by'amanyarwanda by'amadolari hanyuma nyuma yaho perezida ahindura ururimi kubera kese y'umuntu bita Majari Waruna yabwiye Majari Waruna aramubwiye ngo wamba bari kongera kontra kugira ngo ngiye kugurisha muri iyo ngiri cyo mbonaho hanyuma birangira Majari wamuciye inyuma araza arasinya perezida ari muri Gine Conakry nabigarutseho icyabaye nuko yageze ngo arabwiye ati ntibishoboka na amafaranga 20,000 by'amadolari niba mutabitanze mu byihorere bukiye Kiyovu Sport irabyumva ira depose Kiyovu Sport arayimuguza 21,000 by'amadolari mu yandi magambo nubwo byiswe ngo gapapu ntabwo ari gapapu kubera ko si gapapu kubera ko Rayon Sport ntabwo yari kimuriho uko ni ukuri iyo ni gihamya dufitiye amakuru nyine ngo twagiye tunabidetaye ndetse nanabigarutseho ni ukuvuga ngo Bazomba asinye muri Kiyovu yagombaga gusubira muri Bumamuru ariko Kiyovu Sport iguze umuntu utarukiri kuri lisite ya Rayon Sport ahubwo uyu munsi Kiyovu Sport iramutse isinyishije Abedi nakwemera ko ari gapapu ikipe zasinyisha Obedi uyu munsi itima ikamusinyisha kakanya tuvugana cyangwa uyu munsi cyangwa ejo yaba ari gapapa ariko kuri Bazomba Kiyovu iguze umukinnyi mwiza ariko n'umukinnyi utari kuri liste ya Rayon Sport ibi mbifitiye amakuru kereka niba hari ufite andi makuru arenze ubwo mbizi rero yaramushakaga ariko barananira ngo sinari babwiye ejo ahubwo nkere Rayon Sport yamurekuye kuko bananira ngo si uko ari umuswa cyangwa leta mushakaga barananira ngo kandi we mubyibuka tugeze kumva ko Bumamuru yongereye amafaranga Rayon Sport icyo nacyo gishobora kuba impamvu yego ayo bumvikanye Bumamuru kuyazamura kandi leta ari buyatange ntabwo ava ku mukinnyi leta mushaka yamushaka ariko Bumamuru iramunaniza inanije Rayon Sport rero Kiyovu iravuga iti genita yari gutanga yuvuga kuko Rayon Sport itamushaka ari kuza kwa Rayon Sport gukora iki kandi yaraje na leta bakavugana ariko bananiranwe kumvikana na Bumamuru kugira ngo irekure umukinnyi niba rero Bumamuru ishaka Kiyovu yayatanze sinzi twabyitaga papa simbizi ariko ushaka ngo Kiyovu yo
yatanze ibyo buma muri shaka mu gereyo byanyinani ibyo bintu birumvikana basere ibintu muri transfer biraba turabihuza cyane na transfer ya Declan Rice muri Arsenal Man City yari ikeneye umukinnyi na Arsenal ikeneye umukinnyi n'abantu babiri bose bahuriraga ku meza y'ikipe ya West Ham buri wese afite ibahashirimo igiciro yifuza kugura umukinnyi witwa Declan Rice tubijyane gutya tubihuze na Richard tubihuze na Richard uko cyo bitavugwaga tuvuga reyo ariko cyovu nayo yari ku ruhanda ho itegereje iri kumva iri gukurikira situation yose ariko buma muri bizi ko cyo ibintu tubisobanure muri ubu buryo hari umukinnyi witwa Richard rufitwe n'ikipe ya Bumamuru iyo uri umuyobozi cyangwa uri ikipe ifite umukinnyi ukenewe kuri urwo rwego igikurikirawe ni ukugenda ujonguru ukina amakarita kubishaka wabonye interest y'abantu babiri bakeneye umukinnyi igisigaye rero urajya wumva uyu nguye ibyo avuga wumve n'uyu nguye ibyo avuga hanyuma iyo abantu babiri bari guciririkanya hari ugeza akazamura undi akazamura akongera akazamura igiciro undi haraho bigira rero niburi Rayon Sport ukavuga ngo ku mafaranga amaze gutanga ku isoko kuyo nagombaga gutanga si ngombwa ko ndibuze kugeza kuri izo miliyoni 20 ngenda gomba gutanga miliyoni 15 ubwo nari buze kuzigezaho rero sindi buze kujya ku mukinnyi njewe sindi bukomeze kuri uyu mukinnyi kuko bari kunsaba 2020 ariko njewe kuri gahunda nari mfite ko ngomba gutanga 15,000 ku muwinga kazagurira undi mwata ko 40,000 n'urugero hanyuma rero imbi bari dahuye iyo diru ivamo ibi ni ibintu biba cyane muri transfer cyane cyane ku mukinnyi wifuzwa n'ikipe irenze imwe ariko bikavugwa neza kugira ngo umunyarwanda byumve Kiyovu yarushije imbaraga rayo onvete kugira ngo wasiri akantu waruvuze keza nunganiraho ntabwo ari Bazomba uvuye muri diru ya Rayon ni Rayon Sport yavuye muri diru ya Bazomba ntabwo ari Bazomba umutima igiciro turi buzogukigeza si zozo wacomotse muri Rayon Sport aravuga ngo Rayon Sport imari bikerekanje muri Kiyovu ni Rayon Sport yacomotse kurambagiza zozo no kumuha ibyo yifuza Rayon Sport iramurekura nyuma kumuribera nibwo Kiyovu Sport yamufashe ubundi bavugaga papu ryari bavugaga papu iyo umukinnyi rumutegereje mwaramaze kumvikana ikipe kamudetuna abantu barabyumva wari umutwe ruki mutegereje reyo yumvikanye na Bazombo biranga reyo iravuga iti nta kibazo ushobora wenda kwishaka ndi kipe ndega yakora itari tayari gutanga ayo mafaranga voila nico narindi kuvuga muri city yavuye muri ya yamana city yavuye muri city ubukene buri transfer yose buri transfer yose ikipe zose ziravuga ngo twebwe kuri rinye imbere tumaze gutanga ayo mafaranga amediatire tumaze gutanga aya mafaranga niba dusigaje transfer ebyiri ntitugomba kurenza aya mafaranga kuko mu gihe cyose twayatanga turaba dutanze amafaranga ahabanye ne twategwe gukoresha muri transfer niba rero mfite envelope irimo 55,000 nteganya gukoresha transfer ebyiri hakaba hari umuntu ugiye kurenza kuri icyo giciro kandi ni target nari mfite iteme itari buze kwemera kujya munsi y'icyo giciro kimu 49 nateguye biravuga ko rero 2015 mureka kuko ahabanyije na ya mafaranga wari wateguye ukaje gukora indi priority yawe ibyo ni ibintu bishoboka cyane ni ibintu bibaho cyane muri transfer izabaga papu rya watanze urugero rwiza izabaga papu rya reka abantu cyo tubasobanurira ibintu babyo Arsenal yashyize amafaranga menshi arusha Man City Arsenal yo ikeneye umukinnyi yanapanze ko umukinnyi igishoboka cyose bazagitanga kugira ngo bamubone nanone gapapo yabayeho ubwo William yaraje muri Tottenham aje gukora test medical Chelsea kamudeturuna iyo ni gapapo yaraje ibari gapapo so kuki Sefu aterekanwe jo ni nacyo kibazo nari ngiye kuganira Sefu niyo nzima kamba na roho makuru na yarishwe cyangwa arishurwa ikijyanye n'imyishyurire yo ntabwo nakimenya ijana ku ijana ariko Sefu ni umukinnyi wa Kiyovu ijana ku ijana nabonye bara se ni wabonye abantu bandika ngo gapapu ya Rayon Sport ngo gapapu ya gapapu ngo gapapu ya Rayon Sport ngo gapapu ya Sefu eh ngo gapapu ya Sefu oya nta gapapu irimo nta gapapu irimo niyo mpamvu gusa bidakuraho na nabishimangiye no nabisubiyemo utagira uza kunyumva nabi nabonye abantu warukundo bumva nabi Kiyovu Sport iguze Sefu mwiza cyane mukaseri wa mbere w'umunyarwanda Kiyovu Sport iguze umuwinga mwiza cyane ariko interuro kuvuga ngo gapapu iyo nteruro yo rwose ntabwo ndi bujyane nayo ubwo nabangiye gutanga ibitarukuri
Sefu yagombaga kwerekanwa ku munsi wejo ariko ku munota wa nyuma ngo abwira bamwe mu bayobozi ba Kiyovu Sport ko ataboneka barabyakira ariko no mukinyi wabo twabonye amafoto umukinyi wabo rwose ijana ku ijana no mukinyi wa Kiyovu Sport twabonye yarasinyishije na uzambara igitambaro rwose nubwano yasinye wenda tutahakunze sinangombwa ko tuwakunda ariko no mukinyi wayo n'igitambaro ni uzacyambara rwose yakomeye nabonye bwana Regis narimo avugana umujinya mwinshi cyane wari impande mukeye bari gukoresha zirimo nitangazamakuru kugira ngo asenye abantu kuko bari gushyira hamwe mukeye base ninde ubundi cyo nta numuntu uri gusenya cyo gusenya cyo vuse kazo mukeye wa cyo vuninde wo kubitekereza cyo wa cyo muri vare cyangwa se Unu mukeye yakabaye nka Yesu Kigali zisangira ku isahani ku mbehe mu y'umujyi wa Kigali Rayon Sport mukeye bayo ni APR Nese bigana banga ni igikombe ni APR umukeye wa Rayon ni APR tuvugije ukuri tugiye muri reality banga ni ibikombe nako nibo bahanganira ibikombe nibo bipima nibo bipima imitsi nawo budi na Kiyovu wende yahoze ari umukeye w'amateka Nubwo wenda bisa nkaho byongiye kubyutsa umutwe muri ari kuvuza umukeba wa mbere wa Rayon Sinza wenda hano aba yavugaga Abakeba baribo ngo bari gukoresha nitangazamakuru ubwo ibyo tangazamakuru ryo ryakoreshwa Konze ko nta muntu ugeze bataka Kiyovu Hari umuntu ugeze bataka Kiyovu Nange ntabwo Tangazamakuru General bimeze bite General arasimiriro avuga amagambo kare ya kare cyane akomeshane general 90% kwijana by'abakinyi mwari mutuze se zishize barabagambanye ngo iburuseri n'ikimenyimenyi bakize general amaze gukora statement zikomeye cyane nk'eshatu reka tugaruke mu kanya gato mu isaha yacu ya gatatu tujya kuri tombola ya Champions League na Confederation Cup